akomeye hari ibyo mwatambutseho ariko ubwo mwakomeye ibinyeganyeza byo ntibibuze nkurikira oni man shaka kuvuganira na mwarakomeye hari ibyo mwatambutseho imirimo ya kamere ariko ibinyeganyeza byo ntibigize gute 2021 yitambutse mitaguhitanye Satana araba yarakubitira gatoki kukanda ari guhekenya ahagurukije ibinyeganyeza kandi umushinga wo kunyeganyeza nuwe iwacu nihepfiriya mu mayaga hari igihingwa duhinga kitwa imyumbati sinzi niba imyumbati muyizi murayizi namwe imyumbati murayizi ushobora gukura umwumbati utawukozeho nta suku ukoresheje ukawuzenguruka ukawunyeganyeza warangiza ukawuzamurana n'imyumbati yose birashoboka ntibishoboka narangiza ngo mwese mwavukiye I Kigali ubu yabaye nk'abandi Samson asubiza Delila ngo uretse no gucogora nanahinduka nkasa n'abandi bose Mana irakuburiye ngo komera utanyeganyega komera warakomeye hagarara utanyeganyega ibuzima fisama aradashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa Reka dukomere Imana amashyi tuyishimire amashyi menshi cyane ku Mana izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro twihuse dusoma ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye itoro ry'i Korinto n'icike rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye itoro ry'i Korinto igice ni cya 15 umunota wa 50 ngo umunota kubera n'aka gapapuro banshyize imbere ubwo mise niyumvira iminota sinazo ni impamvu z'ibikomere kubona agapapuro karwara ihungabana ubwo iyo twahagurukaga ba reka twikomereze Imana iduhana umugisha mwinshi cyane. Urwandiko Paul yandikiye itorero ry'i Korinto igice ni cya 15 umurongo ni wa 58 turasome vuba vuba ntago ndi butinde uyu munsi cyane kuko ndumva nzanywe nk'ibintu bigeze hano kuri bitatu kandi byose ndabikora neza. Igice cyawe ni cya 15 umurongo wa 58 haranditse ngo nuko bene data bakundwa mukomere mutanyeganyega murusha iteka gukora umurimo w'umwami kuko muzi kumuhate wanya atari ubusa ku mwami Imana idufashe cyane amen munyemere nongere ndisubiremo haranditse ngo nuko bene data bakundwa mukomere mutanyeganyega murusha iteka gukora umurimo w'umwami kuko muzi kumuhate wanya atari ubusa ku mwami Imana idufashe cyane amen shimye Imana inyemereye ko tubana kuri uyu munsi wa mbere w'amateraniro yo mu mibyizi muri 2022 nishimwe ryuzuye mu mutima wanjye izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro igice cya mbere kibinzanye nzanywe no gushima Imana ishimwe rya mbere ni iryo ngiryo ishimwe rya kabiri ndarivuga madame ageze hano tambuka sheri duherukana hano atwita urugendo rw'amezi 9 none tugarutse dutera uyu mwana w'uruhinja kandi mwikomera amashyi ntacyo bitwaye
Amaze ukwezi n'iminsi ingahe? N'icyumweru. Ubwo ni ukwezi n'iminsi nini. Nibwo bwa mbere yinjiye mu rusengero ahereye muri urungu. Munyemerere rero sabe umushumba yigire hino amuheshe umugisha amusengere ubundi tugane. Niwe mushumba wa mbere umuteruye turi mu rusengero. Umushumba nyemerangu umwana umusengi kandi nje umugu hawo yashere mume mumuhe. Arasanas. Reka niba ntacyo bibatwaye namwe mwubaha igikorwa abashumba bakoze. Dusenge twese duhagaze. Bana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Uhimbazwe kubw'amasezerano usohoza nk'Imana isohoza amasezerano. N'izina rya Yesu Kristo nyir'ibihe, Imana igira imbaraga n'ubushobozi hejuru y'ibiteye ubwoba. Wahamagaye umugaragu wawe Theogene, uramushingira, umuhereza urubyaro, umuryango w'amana we, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Abera bose hano turi duhagurukijwe no gushima izina ryawe. Ducishijwe bugufi cyane tuvuga ko ari wowe Mana yatanze uyu mwana. Uhimbazwe igitare cy'amahanga n'izina rya Yesu Kristo. Umugisha w'Imana nube kuri uyu mwana azakura ari igikundiro n'igitinyiro cy'Imana. Imigambi y'umwanzi yose ntikamufate. Amagambo y'abarozi ntakagira agaciro imbere ye. Amaboko ye uzayakomeze, agahanga ke kazananira abasimu n'abagambanyi. Uzamukomereza amaboko mu izina rya Yesu. Inzira se uzazihinda ubunyereri n'umwijima. Imbuto zo mu nda ye zizakira umugisha. Muryango yavutse muzagira umugisha. Igihugu kizagira umugisha. By'umwihariko itorero rizagira umugisha. Mana mufashe muri ibiganza ndavuze ngo mu izina rya Yesu. Amaboko ye uzayakoresha ibitangaza. Azavuna imiheto n'amacumu y'umwanzi. Mu izina rya Yesu Kristo. Akanwa ke kazavuge ubyemere ushyigikire. Amaso ye uzahe kureba neza. Mu izina rya Yesu Kristo. Intambwe ze uzazirinda ibirimbu n'ibisitaza byose. Gukora kw'Imana n'imbaraga z'Imana bizabeho. Uhabwe icyubahiro Mana kubw'uyu munsi. Icyubahiro ni cyawe, ubutware ni ubwawe. Kubw'iki gikorwa cya gihanuzi senge abantu bose bari mu iteranira ahangaha cyangwa badukurikiye batarabona abana. Ayi uwitekawe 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 uwiteka Mana ikomeye, ubahisha izina ryawe. Icyubahiro ni cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Asanase akitonda nka mama we. Noneho turavuga amazina y'umwana ariko nabiri irya gatatu ntago turarivuga, haraho twateguye tuzarivugira kandi muzahamenye. Reka sheri ninge wakayavuze ariko nawe ntago uravuga kuva twagera na reka uvuge rimwe nange mvuge irindi. Yesu nashimye, nejejwe n'Imana mu mutima wanjye guterana namwe muri iki cyumweru cya mbere cy'umwaka. Imana iduhane umugisha. Nashimye Imana yuko naruhutse amahoro yarahabaye. Umwana yitwa Niyonshuti. Imana Niyonshuti niryo ry'umuryango, nanjye nitwa Niyonshuti. Irindi zina yitwa Shami. Shami bivuga ngo umuryango waruzimye ariko kubera Imana umaze gushibuka mu izina rya Yesu. Amen. Irya gatatu rero muzarimenya kuri wa munsi. Imana ibahe umugisha.
ndacyari mu gikorwa cy'ambere cyanzanye cyo gushima Imana nuzuye amashimwe ntabonaho nyahera ndi hano kuyavuga biragoye ariko munyemerere shimire umushumba wanyu shimire n'itorero ryose n'inama y'abadiakoni ko mwansuye mukanzanira cy'amvirope kinini Imana y'amahoro ibampera umugisha mbatiyeho umugisha ko mwanguriye igikoma irindi shimwe mfite ababyibuka neza umunsi nari impagaze hano Imana yamereye inka muri uru rusengero hari ababyibutse shobore kuba abahana ari bashashe umushumba yarahagurutse aravuga ngo hari umukristo wanyu utari naho umaye inka hari ababyibutse Imana ibaho umugisha ejo bundi ku itariki 18 z'uku kwezi umushumba arampamagara ngo uri hehe mitamubwira ngo ndi mu giporoso mushumba wihangane ibinejeje sinjya mbakabati ndabivuga ndamubwira ngo igihe cyageze rero imana igende kwegereza ho ibyawe biri ariko haleluya data genda kwegereza ibyawe muri 2022 iyo ubu byumvishije ubu mvugiye ngo amen data genda kwegereza ho ibyawe bigize gute biri lamba zangu ni he pastor namubwira ngo ndi hano mu giporoso hari ubukwe natashye kucyubwo bukwe butabereye icyangugu ko bwari ubw'abanyacyangugu bukabera mu giporoso nukubetira mvuga cyane mu giporoso arambira ngo ko ngushaka mu minota 5 waboneka ariko umushumba yaguhamagara ngo ko ngushaka ugatindara ubundi hariho nahise nemera nimwati ndi handahari abaraje reka mbabwire yankoreye ikintu ntashobora kwibagirwa nicara mu modokari ye reka mana yabwiye Eliya ngo hari 70,000 bitarapfukamira baya ibibwira Eliya iramubwira ngo nubwo bapfapfanye nubwo hari abapfapfanye ariko barahari batarapfukamira baya ibyo biri mu byanditswe muri Bibiliya ariko biratwiriye ko natwe tuhamya amateka y'ibyo twagize gute twabonye akuramo agapapuro ko kuri Western Union ananyereka ati dore wa muntu yakoherereje inka kiganiro wenda twagiranye reka mbe nkiretse ariko nyirebaho narebye ibifaranga biriho mitambona ko niyo yagabanyamo kabiri nta cyaha yabakoze ariko haleluya wenda mite niyicarira mita mbona ko niyo yapfa kuko sibwo bwa mbere badutumye abantu ngo batuzanire ibyo badutumyeho ubaye ifura muraganira rero nakoze imibare ndatekenika byemewe turapasura nawe urumva nyine akazi aba yakoze n'amayinite ye mugapasura nta kibazo nawe ndaguhereza yaguhaye ukakira yo uwo muntu yazabona nimero zawe yaguhamagara ati umuntu nagutumyeho mwarabonanye twarabonanye ko naguhaye ibingibi yabikugejeje ukaba umukristu kemera kandi mwarabipasuye umushumba rero yanyeretse ako gapapuro ko kuri Western mita mweza ndavuga ati naho yayapasuramo kabiri bitewe n'uko angana nta kibazo yari menshi subunyavuge cyangwa mbyihorere nawe reba amafaranga ureba ku gapapuro ka Western Union ukahita uvuga ati naho yayapasuramo kabiri nta kibazo ngiye kubona mbona koze mu ikoti ampaye amafaranga amadolari 1,000 ngo ni njye numvaga ko mushumba uri bumemo nka turuwasa cyangwa nka sekisa cyangwa nka mbese ayo wari kumpa yose urumva
ariko haleluya arayama ubukwe nabwikemo numva nta burimo nena nako muzaga shakaba yarambiye ngo sabira umugisho wayohereje birananira dore ngusa wasengiriye se wahumiriza wasegukanuye se wavuga se umugisho agenda wese hari ibyo uhura nabyo ukamera nkurota ngabisiraheri ubwo batahaga bari bameze nk'abalota nahise ngenda pakira sima niyemeye ubundi hari amafaranga ujyana ku isoko kuri kuba kukajya wumva nta kibazo mu makenkeri bapakira sima bapakira fera beto hari urwobo rwari rwarahagamye rwa fosi we uzi ko ndi kubaka inzu ifite fosi we bapakira amafera beto bapakira cy'imiryango niba byita hashe simbiza ibyo mu miryango hagati reka dukomere imana amashyi tuyishimire izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro noneho munyemerere uyu muvandimwe wampaye inka sinamubona ngo nkure ubwatsi mu buryo bwa kinyarwanda nta nicyo nabasha gukora ngo mukurure ubwatsi munyemerere nkure ubwatsi ndi hano muri iri torero tumutunga ibiganza aho yihereye tuvuge ngo imana imuhe iki umugisha abyumve ko mushimiye kandi nk'uyu ubwatsi n'umushumba wacu rero tuvuge ngo imana imuhe iki kuba tarampyese imana imuhe iki mushumba kuba utarampyese imana iguhe umugisha bundi hariho amafaranga upyeta ntagira ingaru kuba umushumba atarampyese imana imuhe iki wicaye aho ngo warangije umwaka wakuyeho muri uyu nguyu nawe wazarangira byemeye nanjye ndi yarangiraga ari agatara uretse uyu mwaka urangiye byaremeye indi myaka yarangiraga ari ku gatara uyu mushumba ni we yajyaga apangira imvange mama kwini ni mumuzi se tujya tuvuga ukuri twarakuyeho mani shimwe mwe ntabwo mwabyumva kuva mu myaka icumi tumaranye na madamu nibwo bwa mbere yambaye umwenda muguriye baze twari kuba twabuze nayo imvange nkajya kumugurira igitenge reka nzajya mbivuga nibwo bikiza nimara gutindayo nkamwe nzatangira mbihagarika wenda ntumbaze ariko nzajya mbivuga Yesu azaza mbivuga nyina bivuga mwana kareya madamu twari turi kumwe n'ejo turi kumwe n'abana hari aho tugiye ari imyenda amaze guha umuntu y'umwana tumese wamuhaye na proto bebe n'uwari ugiye kubyara nta mwenda afite nambwira ngo nayimuhaye namuhaye ya ansa noneho umwana wacu w'imfura arabaza ngo ese mama ko proto bebe ya ansa na hiro zihari iyanjye ibahe numva aradusekuye kuko uwo nguwo umunsi yavukaga kanako ntaho nzajya nkajyana nzakabika umunsi yavukaga umwana wacu w'imfura twagiye kubyara nta mwenda dufite ntawo bamumuduha muri sharupe
yari yiteye none ari kutubaza proto bebe ye nahise mubwira ati nahise mubwira ubwo nahise mubwira ejo nahise mubwira ati rega ihangane wavutse byana nabuye tuganira ijambo ry'Imana twumve n'abandi bakoze b'Imana ubu amashimwe abari menshi umuntu akabura habihera wabivuga ute tubyara umwana uzi kujya kubyara umwana uri umukozi w'Imana bakamuguha mu gitenge bakakubaza imyenda ugakanura isi kubana no ako kuko Imana igira gahunda umunsi nabyariyeho undi twayoboranaga icyumba nibwo yabyariyeho bakaza baje kumusura kuko iyo watagange nta n'ugusura iyo wabyaye ukuraho uri kubyumva bakaza baje kumusura neno badushyira no mu cyumba kimwe bamusura nanjye bakabona ndyamye aho ngaho neno bakareba kuri bankurira mwaho ngaho bakajya bamfumbatiza gahumbi bajye muri yuri yanjye ntacyo bari banje muriye bakapfumbatiza rya Imana ituma basuriya nawe ukabyungukira none Imana ishimwe muganga n'imodoka aragaruka n'imodoka igihe yagendeye n'amaguru kirahagije sheri byararangiye ntuzongera kugenda n'amaguru igihe watarasirije cyararangiye mureke tuganire ijambo ry'Imana Imana ndayishimye ibyumve ko ndi iri mu ijuru nyishime kandi ndi hano muri iri torero izina ry'Uwiteka rihabwe icyo sami ijambo ry'Imana ryanditswe na Pawulo yandikira itorero ry'i Korino sininjira mu mateka y'itorero ry'i Korino cyangwa se amateka ya Pawulo arandika aravuga ngo nuko bene data bakundwa mukomere mutanyeganyega murusha iteka gukora umurimo w'umwami kuko muzi ko umuhate wanyu atari ubusa ku mwami ushobora kwicara ukavuga ngo kuki yigishije iri jambo mu minsi ya mbere y'umwaka bundi nakaje nkababwira ngo irabiremye nakaje nkababwira ngo izabagirira neza nakaje nkababwira ngo ibahaye amazina mashya iyo mirongo muri bibiri irimo nakaje nkabasomera ivuga ngo mu gicuku cya nyuma nakaje nkabasomera ijambo rivuga ngo nta jambo Imana ivuga ngo riyere nakaje nkabasomera ijambo rivuga ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye nababwiye ko yari imirongo y'abantu bakubiswe batagangaye hari kuvuka Uwiteka avuganye nawe muri uku kwezi kwa mbere kuri iki cyumweru cya mbere kuri uyu munsi wa mbere w'amasengesho we wagiriye ubuntu bwo guterana ivuganye nawe ngo komera kandi utanyeganyega urusha iteka gukora umurimo w'umwami kuko umuhate wawe atari ubusa ku mwami Imana ibampera umugisha mwinshi ivuganye nawe ngo komera utanyeganyega nuko ibonye ko wamaze gukomera reka mbabwire twarakomeye yemwe abantu ba Kaluvari mwese Kaluvari harya ni Nazareti ni Kaluvari byose kimwe yemwe abantu ba Kaluvari mwe mwarakomeye mwarabatijwe mwavutse ubwa kabiri mubatizwa mu mazi menshi murasenga murasirimba mwarakomeye ubu nta muntu wahagarara hano ngo arondore kurya ubugoro wari wahagarara kuba ngo mbonye umuntu urya ubugorora izina rya Yesu hariho ibyaha umuntu atarondora hano ku buryo abirondoye twamureba gusa wari umuntu wahagarara hano akavuga ngo mbonye umuntu muri mwebwe ucoma gucoma murabizi usima ubusari umuntu wahagarara hanga no kuntu mwari muri gusirimbano no kuntu dutara natwuzuye no kuntu dasiba buri munsi yarangiza akarondora ko mujya mu gisope kukata yabona ko mukato mu nzu y'Imana gusa mwarakomeye hari ibyo mwatambutseho ariko ubwo mwakomeye ibinyeganyeza byo ntibibuze nkurikira ngo ni Imana ishaka kuvuganira na
mwarakomeye ari byo mwatambutseho imirimo ya kamere ariko ibinyeganyeza byo ntibigize gute 2021 uyitambutsemo itaguhitanye satana arababaye arakubitira agatoki ku kandi ari guhekenya ahagurukije ibinyeganyeza kandi umushinga wo kunyeganyeza n'uwuhe iwacu ni hepfiriya mu mayaga hari igihingwa duhinga cyitwa imyumbati sinzi niba imyumbati muyizi murayizi namwe imyumbati murayizi ushobora gukura umwumbati utawukozeho nta suku ukoresheje ukawuzenguruka ukawunyeganyeza warangiza ukawuzamurana n'imyumbati yose birashoboka ntibishoboka naringiza ngo mwese mwavukiye Kigali ubwo rero mwamutujijisha tureba bavukiye ibyaro bihagazeho da tureba abantu bacanye amatara bageze Kigali ku buryo yinjira mu nzu akajya kanda azimya kugera hashiririje itara ry'abandi oya tureka kwihagararaho tureba bashiririje amatara y'abandi mushumba barimo aba ni abantu bashiririje amatara y'abandi bageze Kigali cui Achana azimye cyana azimye nimukihagarareho tujye twemera ni Yesu watuzahuye Yesu watuza abazahura bakura mu cyaro ngiye guvukiramo asekurira muri uyu mugi mwebwe mugezemo abahindurira isura Skona vutse bankubitira kunywa igikoma. Wo unywa n'amata datetse. Banyambikira nje we hari ikibindo. Pampegisi zari zitaraza. Ariko namba yiranje. Yaraga tabuke gitenge Haje mwemera ko mwakubiswe Uzi ko nje bangaburiraga bandirimbira Wari nyirarunongo wokeje cyangwa ikijumba cyangwa umwumba tutibikana utanguranwa ipusi na voka zo kwantuza Njya breba n'umukati wo muri la galette Nge muzi ko la galette ari mbere ya genocide La galette Pe France mukati wa Pe France We hari ikidia cyangwa se bangia nabagarakashye Ako Yesu yarankubise rata Kuvukira ahantu gahananu kukikubita hasi ariko kuko Imana yacu ari urukundo munyemere tubanze tuyikomera amashyi tuyishimire reka mbabwire abantu b'Imana duteranye uyu munsi twibutse amateka yacu ya kera uko biri kose biruta hashize cyumvishe Imana ibampera kwibutsa amateka yacu hakera uko biri kose biruta hagize gute ahashize ukajya ukazengereza abantu ngo bagusengere ngo birukane inyatsi ubundi hari icyo wagiraga mwagiye mureka kurusha abashumba ni namagazini wari ufite yahombye musengere mwirukane inyatsi hariyo n'ubundi ni iki wagiraga cyanyakije wa mugani cyakwakije Chemureka kuturushye. Pepu mbonye inyatsi abahanuzi nabo mbonye inyatsi nirukanye umwutsi urirukana umwuka w'inyatsi wakurukanye. Inzara ukareka kwirukana inyatsi namwe ko muyihemukira inyatsi.
wavutse uryama ku rutara wiga amashuri yawe ari ku mibare ubona uyarangije ari mana afasha hari abana bavuka bakarinda barangiza universite badasenge si ubu yabaye nk'abandi Samson asubiza Delila ngo uretse no gucogora nanahinduka nkasa n'abandi bose mana irakuburiye ngo komera utanyeganyega komera warakomeye hagarara Jambo rya gatatu n'umurimo iki umurimo Imana ibamera umugisha ubwo mwatujije murimo murabyumva umurimo nigeze njya kwigisha ahantu hamwe hari ko ari abana b'ishuri ryo ku cyumweru bahaguruka bahaye indirimbo mbere yuko basubira mu rugo bararirimba abo bana b'ishuri ryo ku cyumweru igihe baririmbaga natekereje amagambo y'iyo ndirimbo mbona ko atari umwana umwe muri bo wayihimbye byibuze ari nka ari nk'umwarimu wabo bamwe mu barimu babo bayibahimbiye hari harimo amagambo y'ubwenge kandi yuzuye ubuhanuzi icyo gitero cyaravugaga ngo harimo abakozi banditse muri leta abo bahembwa nayo hari n'abandi bakozi banditse mu miryango yegamiye kuri leta niyigenga abo bahembwa n'iyo miryango ngariko mwebwe mwese musigaye murabona twatujeste twabana nyine ngariko mwebwe mwese musigaye mutagize aho mwanditse ariko muri abakozi b'Imana muhumura Imana izaba he mba hari abantu tuba mu murimo nta n'igipande cy'ubudehe bwo gukubura mu muhanda tugira ariko turi abakozi b'iki b'Imana muhumure ariko haleluya Petero yigeze abaza Yesu mu bantu babajije ibibazo byinshi Yesu Petero arimo yamubajije ibibazo bigeze kuri birindwi ibibazo bigeze kuri birindwi kingajya kukimubaza ngo Yesu yarababwiye ngo bikorera amabuye bazamuka umusozi bayakubita umutwe barazamuka Petero azamukana gato bageze mu mpinga y'umusozi Yesu ahita avuga ngo nahinduka imitsima ahinduka imitsima ngo nimurye mwirire iyo mikate ngo Petero akarya rya rumanga areba bagenzi bakaba ariko si ubukoko kuki ntikoreye kinini koko ngo bagiye kumanuka Yesu anyaravuga ngo batore ibibuye ngo Petero ngahita aterura ikinini avuga ati umugabo nta wamumenya abona tugeze epfo akatubwira ngo yongere ahinduka umutsima nakwirwana ngo kandi bari hejuru iriya ngo Yesu arabwiye ngo buri muntu arye umutsima we umukate ntihagire uhereza undi batararimanuka naripima tone aravuga ati nanjye ndabakuzaho ningera hepfo ngo bageze mu kabande Yesu atabavuga ngo nimuyajugunye Petero akirebye we ngahita areba Yesu ngariko Petero ahita areba Yesu ngariko Yesu abasize byose bakagukurikira uzaba marira iki ngo Yesu ahita amusubiza ngo mukiri mwisi mwarankurikiye mwarankoreye waracuranze sente warahimbaje uwiteka mwaravuze ubutumwa mwaratanze amaturo mwarasengeye abakozi b'imana mukiri mu isi nzabakubira inshuro ijana kandi kigeretseho n'ubugingo umuhate wanyu si ubusa ku mwana bakoreye Imana babaye hafi y'Imana barindiriye Imana bayikorera Imana ivuganye namwe ngo umuhate wanyu usubu mu kwa mbere mwarakoze ku mwaka washize mu kwa kabiri mwarakoze mu kwa gatatu mwarakoze mu kwa kane murakora Imana ivuganye namwe ngo umuhate wanyu ntago ari ubusa musabwa ni uguhagarara muta ikosa Imana idashobora gukora ni ukwibagirwa imirimo y'abera ikosa Imana idashobora gukora ni ukwibagirwa imirimo y'abera Imana yibutse imirimo ya Eliya
Ije yaracitse intege imusubizamo imbaraga ariko haleluya mana yibuka imirimo ya Aburahamu ije yaracogo yasinziriye inkongora zikozeho ku gitambo yamubwira ngo ubwoko bugukomokaho buzajya mu bunyage buzajya mu buretwa ariko mu kuva gice cya kabiri 23 Imana irazirikana yibuka imirimo ya Aburahamu iravuga ngo nibutse gutaka ku bwoko bwanjye nibuka icyo navuganye na sokuru wanyu Aburahamu none ndashe nibutse amasezerano Imana irazirikana bene data ukwegereye n'umukoreho ariko umurebe umuhumurize ngo Imana irazirikana Oya ongera umuhumurize umubwire ngo Imana igira gute irasika. Ndi umugabo wo guhamya ko Imana izirikana. Ndi umugabo wo guhamya ko Imana izirikana bene data. Twigeze twambika umwana w'umudamu wari wabyaye. Abyara kana bamwanga kumutizi base uhamya sini nanara butanana banga kumutizi base akajya yogereza kana mukobo yacukuye asasama makoma kana kameza abiri na plito kibyumweru bibira yaracukuye akoba asasama makoma kana amavuta agenda agasaba ifu yo gusiga mu ngingo umwana datemuka mu isoko Mbibwira madamu bari baduhaye igitenge icyo gitenge ntiyacyambara bakozi b'Imana bagiye bambika umudamu wanjye ndavuze ngo Imana ibampera umugisha mpagaze ku ruhimbi uzi kwambara ubusa uri umugabo n'umugore akambara ubusa turamwambika mushira ni base ni sabune maze kubimuha reka mbabwire hari kuri noheli buri buke ari noheli dusigaranye amafaranga 500 mu nzu umva telefone irampamagaye kambwira ngo mukozi wima urihe ndamubwira ngo ndi butare ariko shobora kugaruka Arambwira ngo ejo tuzajya muri vacances kandi naganire n'umugabo wanjye turashaka gusiga tuguhaye noheli uziko zikabakire bajya muri vacances nari nzi ko abantu bize bonye naribo bajya abantu bari kwiga naribo bajya muri vacances ngo ejo tuzajya muri vacances ngo kandi turashaka gusiga tuguhaye noheli ibaza umuntu wakakira umunsi ambasade y'Abanyamerika akubwiye ngo ngwinaguhe noheli sibwo watindara yego nari ndi kure kubwa amahirwe mu minsi mikuru kugenda nibwo ziba zidahari ariko mu kugaruka ziba zigaruka vide mbanda dusigara heri ubundi umuntu ry'ubushaza kuri noheli imibare bitangiye kuvamo hari ijuba ari imibare ikazamo ibihekane none se wajya kugura icyo cy'ubushaza cya bibiri hari ibishyimbo bya sisa imibare iba yatangiye kuvamo ibihekane ako mushumuza kudusengera muri 2022 Imana idukuriremo ibihekane mu mibare uzi kuba umuntu w'inshuti yaguha 100,000 $100 abiri yahanze akabaterekano ihereje umuvandimwe sana ariko rikaza rishya ligwa mu muriro kubera utudeni ufite wabarukabura n'inyama ntizivemo imibare ikayitezamo ibihekane ahubwo bikarutwa atarayaguha n'ubundi waruzi gucunga duke twawe uzi kurara ubarira ijana bakoherereje ukarinda bucya byanze kuvamo kurara ubarira $100 bakoherereje bugacya udasinziriye byanze kuvamo kandi mbibutse ko hari ibiryo utate kugikodesha hari ibiryo utateka ugikodesha alalalala nga uzakaranga inyama kuri rotrant ndebe ko bivamo uzibeshe uzikaranga urengeje iminsi 10 uzibeshe uzikaranga
aherutse kunyandikira message saa munani z'ijoro arambwira ngo uribuka ko ishuri inzu ku itariki eshanu kandi ni inshingano zanjye kukwibutsa ariko buriya atanakwibukije wabyibagirwa nihangana abagikodesha nanjye ndacyari gukodesha ariko iminsi mike to mwana havuye mama igini rirahwera igini rirahwera iminsi mike ndayibarira ku ntoki igini rirahwera mushumba ni ibirahure bibura gusa ubundi nkayijyamo nabwiye madamu ko nzarara muri lavabo bayita lavabo bakitanga iki mama queen bakitanga iki cyakindi bakarabiramo baryana benoir nzarara muri benoir bicaho bya gaci madamu byemerera imbere y'iteraniro ni wabyemeye nzakiraramo uwo munsi uziraza mu buryo bwo kuzengereza umuzimu hari icyo bita kwica umuzimu ukawishima hejuru ako sisitemu yo gukarabira mu ibase murayizi ukandagira mu ibase amazi ukayasuka mu isafuriya ugatereka ku kameza kuko mene ziriya nzu z'imiryango itandatu mu gipangu kimwe nta madushe zigira niwakarabira imbere y'umuryango kuko n'itara rimwe riba ryaka kandi terebutera rigiye ibitari yawe ngo uyizimye iri mu yindi nzu bisaba rero gukarabira muri salo kandi iyo ukarabiye muri salo wirinda ko amazi ameneka ku gikuta ngo nyirinzu atakwirukana akagukura mu nzu ye ukarabira mu ibase rero uyihagararamo ugafata amazi ukayasuka mu isafuriya kubera yuko nta yindi base uba ufite n'imwe usuka mu isafuriya ugatereka ku kameza noneho warangiza ukisiga isabune ukajya ufata igikombe ukadaha y'amazi ukisukaho yarangiza akamanukira mu ibase ubwo sinkwigishije ubwenge wowe udafite dushe sinkwigishije ubwenge ubwo urumva najya mu nzu irimo cya benoir ni cya benoir harya ni benoir narangiza sinyiraremo nzakiraramo madamu yiraze wenyine ntabwo umunsi wa mbere kizaba kiri mu nzu iwanjye niba kigira ku mutwe no ku maguru nimumbaze uko nzakiryamamo uko ariko kose nzaryamamo mani irazirikana agiye gutaha uwo mwana w'umukobwa ndangije mbwira madamu ngo aya mafaranga dusigaranye jya mu mujyi ugure ishakoshi nk'iyo wakwigurira ubwo hari n'utundi dufaranga imana yari yagiye ipanga ukuntu nurangiza umugurire igitenge nanone ugende ukidodesha umugurire na sharupe amanuke iwacu ku cy'inteko bimenyekane ko avuye kuri ira noheli hehe iki kandi mwereka n'uburyo agomba gutwara ishakoshi niza mama ntacyo bitwaye humura mushumba bayitwara gutyo iyo byemeye kuri yifata ni ikimenyetso cy'uko bitaremera ufatiyeho iyo bitaremera ni uko uba ugenda udasanga kwasiteri gucitse uba wafatiye kuri iyo ugenda ni ikimenyetso cy'uko bitaremera naho iyo byemeye tangira kugenda gake bibiri na makumyabiri na kabiri imana idukuriremo ibihekane imana idukuriremo ibihekane imana ibikuremo mani ngirira neza irabizirikana irabizirikana izirikana imirimo dukoreye uwo mwana w'umukobwa
hari nundi nari maze imisi mayi biceri 300 niguranya bari baryamye mu nzi wanje ndabimuha maze kubimuha umuntu arampamagara rambira ngo mukozi hari amafaranga nari njyanye kuri banke ariko ngwino yatore twe twarari imvange twa special narabwiye ngo ni imvange utekugamaramo ibicumuro n'ibisitaza ku buryo yicucuma ntago iba ari potage nta birungo bya potage birimo wirinda ko nta kirayi gisigaramo kuko gicumuza bari gusangira iyo gisigayemo mugeze imbere rambwira ngo amafaranga nayo nyajyanye kuri banki yari amafaranga 45,000 nyageza mu rugo twari twaburaye nduzi kari ukuburara madamu ahita ateka hari ibiryo bishya vuba murabizi se ibyo biryo ntabwo mubizi ni ibiryo umuntu adakoze ahiryinyi ari kubirya kandi umuhanga wo kubukatagira ukwa bukata buba burimo hano wo ukajya ubona gatoya hano naho buri mwahanga koza mu isosi ukayitubumira turimo turya ubwo bugari undi arampamagara mu mujyi musanga mu mujyi ahakorera yari umukire twasenganaga genda na bibiliya mpageze arambwira ninjira mu cyumba burya abakire bagira biro bakagira n'icyumba kiri aho ngaho bahinduramo imyenda abamapari harimo n'amakaruvati n'iki ninjiyemo sangamo kositimu 12 buri kositimu iri mu mwenda wayo buri kositimu muri kava yayo buri kositimu muri kava wa nyikubita amaso kwa ko nani mwenda nigiraga mutavuga ati mana wihangane nibwo bwa mbere ndabasabye ariko ndamusaba umwenda wo kwambara kabisa igiye ndi kubitekereza ahita mbwira ngo mukozi wima ayo makositimu araho ngaho wayabonye ati yose naya nayise nyamanura uri murabyumva uruva ko kositimu 12 nago wazitwara gutya nayise nzizingira hano mita nzifata mita sohoka nana musezeyo ngeze ku uratahute se ndatega moto nta kibazo ndatega moto ahita mbwira ati oya mushoferi nagutware tugeze mu rugo ndi ku ijambo rivuga ngo Imana irazirikana tugeze mu rugo mpamagara abakozi b'Imana bagenzi banjye nzi bari bambaye ubusa bari bambaye iki ubusa tuvugana ubutumwa twatagangaranye kandi sinabahamagarira rimwe nkajya mpamagara umwe akaza nka mu ikota akagenda undi akaza za kositimu 12 nirengagiza ko njye nta myenda ngira fata kositimu 8 ndazitanga nziha abakozi b'Imana 8 bambaye ubusa nkanjye uje gutwari ya 8 ahita ajya mu mwuka arahanura aravuga ati mwana wanjye kuko wanesheje ukaba umuyoboro wo kugira ngo abandi bambare izi kositimu tanze ntabizi ko ari izindi natanze ariko Imana irazirikana Mana ivugana nanjye ngo izi kositimu watanze nzazivunjamo kositimu izava kure kandi genda ushake lese pass Imana izi gutandukanya passport na lese pass zari kumbwira passport ninde warunze yambwiye lese pass yabanze shaka lese pass barantumira nanjye ndagenda Imana nari yabivuze se neno ngenda rero nicyage nari ngishonje nagenda gukagira ngo ndaze nagashakoshi hari udushakoshi twigeze twaduka twabavuga butumwa dufite imikondo muratuzi noneho barambwira ngo nugirana na turaza kugutora mba ndahageze nari ngiye kuhavuga mwari kwita muhamenye mpageze baza kunora n'amajipe 3 rero bakajya bamamagara bakabona ni njye uhagaze hari imbere ya Volukani kuri ajansi bakese nuriya se tuje gutora babona ni njyewe nicarama ariko bubaha abakozi b'Imana baranjyana niyo nzu bari bateguye bari bari kwakiramo umukozi w'Imana bareka nkubwire biraryoha we
buryo cyubahiro kiraryo halala niyo mpamvu zabona n'umukara nagera muri restaurant kihagararaho kuri Trois-Saz cyubahiro kiraryoha baranyubahaga wari bwabo n'umuyaya ku Neno, navagaho ngaho ncumbikiwe nayo majipe atatu n'itorero ry'abantu nari ngiye kwigishamo nkagenda ha buri minota itanu ngo ninjire nageraho ngaho bakamfungurira umuryango muhwere kumfungura umuryango untwaza agenda hariya kahita aza kahita aramburano nicaye mu rusengero nkahita nanjye nitunganya nubwo nari nambaye ikoti ridasa n'ipantaro narumye karuvati ari igihe ifata igafata hano Calvati ari igihura ifata ikigiki kikirindi kikaza hano kandi mu bintu bibaho nabonye bagabanya ishati ariko nawe ujya agabanya ikora nta muntu nta muzandangira umutayero ugabanya ikora ntawuba shati Imana irashyigikira ariko haleluya iri muri ubwo buzima Imana imanura amavuta Imana irashyigikira ibana nanjye muri iryo teraniro narigishaga hari amakamera guca bitambuka kuri televiziyo y'igihugu apana prive y'igihugu nana icyo gihugu n'abasirikare baho bakunda gusenga Neno nadi kubwiriza hajya mbona baraje nibintu hano baricaye nabo bari gusenga neno limwe rero nza kuvuga ariko wavuga ngo dupfukame tugasenga dupfukamye nkareba yuko bapfukama n'ukuri nibyari binjamo ntagari imana yari ibimbwi rewe kubuna bo bubapfukama koko tavati rero uyu munsi turasenga dupfukamye mbona nabo baramanutse barapfukamye tavuga ati ye baba we umushumba yitaza trenyemerera tubanyuremo tubarambikaho ibiganza aba bakristo bakunda ko abakozi b'Imana babarambikaho ibiganza mitamanuka navuga ati nta kibazo naho ndimo ndagenda ngana hahandi hicaye abantu bafite bino neno nageraga rero kubasavire hakora hano ariko nyemerera ubasabira umugisha mwumva nta kibazo guhagarara ahangaha nkabasengera nkabaturaho umugisha urumva aricyo byari bitwayera kumva nta kinyimara kubyemera banterera intebe nkaha ndicara amaze kwicara mbona banzaniye agatapi bakarambuye imbere yanjye ntangira kwibaza se neno ndasaba umugisha nicaye ariko nta kundi narizanye nyine ubwo ndawubasabira nicaye ngiye kubona mbona batoye umurongo banze imbere njya musengera uzamugiye neza uzamukomeze twagiranye ibihe byiza namara kumusengera nkumva mpfumbatiza igipapuro ahita gishyira mu kandi kaboko sengera undi nawe nkamusenga nkumva mpfumbatije igipapuro kinini kigipfurumbangishe noneho mu mutima ntangira kugira ikibazo ariko se niba ari wo muco wabo iyo batereka igiseke hano ibi byifuzo bakajya babishyiramo niba ngomba kuzabijyana bise abantu bose ndajya mbasengera bampa ibyifuzo ndabishyira hehe koko ntangira gutekereza no haba hari igisecyo hafi ngo babirundemo neno mbona hajemo umwambasaderi uhagarariye igihugu cyaho ngo muri ico narindimo mbona nawe yaje mu basengerwa yari nk'uwa gatatu yari uwa kane angezeho ndamusenye kandi twe twamusuye mu rugo n'umushumba yabidusabye twasengeye ibyifuzo bye twagiranye ibihe byiza nawe mbona yaje mu murongo ndibaza se nawe hari ibindi byifuzo afite maze kumusengera numva nawe apfumbatije ikindi gipfurumba ndabyo mbona ibyo bipfurumba ni hatari mita mbibika ndabibika ndabasengera bagubita ibyifuzo bampaye ibyifuzo ziko bampayemo n'ibisi cyatsi nageze ku mupaka ibyifuzo byabo mbisigaho bampa iby'ibinyarwanda iby'icyatsi mbizanira madamu nawe arabivunje imana ivuganye natwe ngo dukomere tutanyeganyega turusha iteka gukora umurimo w'umwami kuko umuhate wacu atari ubusa ku mwami dusengere muri iri jambo rivuga ngo imana yacu irazirikana
kiri cyumweru cyambere ni uwa gatatu wa mbere ni umunsi wa mbere wo kwirirwa imbere y'Imana buri muntu agiye guhagurukira imbere y'Imana ugira icyo ubwira Imana ubona yazirikana uvuga ngo shingiye kuri iki shingiye ku maturo shingiye ko nasirimbye Mana wibuka abanagaburiye Mana wibuka abanishyuriye amazu Mana wibuka ko namaze umwaka nasiba none nzira iki ko nigeze siba ku wa gatatu Mana nzira iki ndumva ashaka ko Imana igira amadosiye y'uburi kazirikana muhagurukira imbere y'Imana karibu umushumba uzudusangere Mana ni ikiri byizirikana twaraye amajoro abandi baryamye Haleluya twasenze za nibature abandi basinziriye twasengeye abarwayi nabo turwaje Twasengeye igihugu tutari n'abayobozi b'amasibo Mana nizirikane Oh haleluya Imana igira gute izirikane twambitse abambaye ubusa twe tutambaye turiko Mana ibampera umugisha Mana nidukomeze imbere y'ibitunyeganyeza kandi nizirikane mu izina rya duhagaze twese abahagaze reka buri wese aje imbere y'Imana senge abwira Imana ngo mana wibuke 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 mana kimwe cyangwa bibiri nakoze gitoya cyangwa kinini nakoze ukinyibukira uyu mwaka bitume umbere umwaka w'umwihariko aje imbere y'Imana usenge mana y'imbaraga n'ubutware yo Uwera wa Israheli we. Mana wibuka majoro, wibuke. Ingendo, wibuke byose mana. Mana, wibuke mana, wibuke. Wibuke mana. Wibuke mana. Mana we, wibuke mana we, wibuke mana. Yo yo yo. Mana wibuke mana, wibuke ibyo nakoreye imbere. Wibuke mana, wibuke mana, wibuke. Ibuka Mana wibuke cyane. Taila sao mengala fawa sambre. Troganize federge nezongela ngao. Wanga wanga ya zau zevere medego. Kari ya desere fakina. Aingu hai jaje vjose nami ubitegeke. Baraka zawe zikomeye Uka amasengesho twasenze wibuke imirimo mito ya twakoze wibuke ibyo twakoreye mu nzu yawe wibuke ibyo twakoreye abapfakazi wibuke abo twasuye badafite ababasura wibuke mana wibuke cyane biriya ni byo twari dushoboye Ibuka mana we uremishimwe kandi uremo mwihariko ababyizeye mukomere Imana amashyi Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mushobora kwika hasi. Ubimenya niwe uzima. Visama aradashira. Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire.